ashonje arati nzara avuga ko ashonje eh bakamwe ibiryo inzara igashira ufite ubukene arati iki n'ubukene urabuvuga ukaburata ukagwa amafaranga oya ntago mvuze ngo turate ubukene kwa buryo he rero kandi buryo yatayatanga ariko buryo he yayamuka kari na sente ari muya yigisha abantu ukuntu wanyaza umva umubwire ku bintu yigisha ibyo bintu yigisha biki ngo yigisha ukuntu ushobora kuba wanyaza ukuntu igitsina cyakura ukuntu waryohereza umugabo mu buriri ahubwo se buri aragifite igitsi ice cyarakuze turashaka kazakirikana mu itangaza makuru ko cyakuze eh ntabwo yakora ibyo kwa Rwanda ntabwo bibaho mu muco nyarwanda nta mu None se ko ibyo vuga mba ndumva ibyo byerekana mba mbona ari byo bibi mba ndumva ari ibintu biri difficile biri icya mbere twibutse abantu ko Vitali mwikora ry'ibiganiro bye yakoreshaga abantu ariko chano ari we headings impamvu zenge imirimo iri nani mpisi ntabwo waba uri mu gihe cyo gusenyuka urumva ngo ukomeze na YouTube aha abanyamakuru bose baza bavuga ibi abandi baza bakubwira mu bintu byagombaga gufasha Vitali ariko YouTube niyo yagize uruhare rukomeye mu gusenya urugo rwe urumva aba YouTubers amakuru bazanaga nibyo navuze ejo buriya y'umuntu mu ruhande rumwe umuntu bamu yo habayeho kumva amagambo ku bantu babiri babana Bishop y'umugabo agiye kugaruka mu kazi ubwawe niye namushobora kumuha inama narazimuhaye kandi buri inama garukanye we zirakaze icya mbere nuko reka tuvuge inyunganizi inyunganizi yo na nabwo nakirwa mu inama n'inyunganizi kuko nibikendewe ariko kuri graph rero we inyunganizi se ndamubwira ngo ki icyo yakoze yaragikoze ni kiza cyarandejeje ni umuco w'abanyarwanda rero bamushyigikire abone kamera bamushyigikire agere kure bamushyigikira azamuke eh numva ari byo byiza Bishop ejo bundi yasohotse inkuru ivuga kuri Justin na madamu sinzi niba ushobora kuba warayibonye cyane byo muri Justin kwa byaramunaniye bwawe nk'umupasteri mugenzi we ubanje kubyakira utembere na bo icya mbere uriya mugabo uvuga biriya ntabwo ari umukirisitu nimba afite n'urusengero asengeramo ni za nsengero z'iyi minsi born again ya kuko ubaye uri umukirisitu hari ibintu utavuga urumva rero ikibazo nuko ntaziranye n'uriya mugabo ariko babaye baziranye yaba yamwandagaje kura no kwandagaza umugore w'umuntu gufata umugore w'umuntu ukamwandagaza kandi wowe ukabihindura kari ibitwenge ukabihindura kari ibintu byoroshe ariko wamaze gukora ibigize icyaha abaza gukora permis mu Bugesera beshi bararayo kuba wajyayo bihuriye n'ubuzima bwawe ese ubundi twakijijwe kugira ngo duhunge abadayimoni cyangwa twakijijwe kugira ngo dutinyuke abadayimoni tubakubite ubwo hari ibintu abarokore barancanga mbashakira formule nkayibura kuko no muri iki kiganiro baraza kunuka baza kunuka ni bene data ariko formule yabo irancanga jewe kujya kwa Sarongo kuri je nta gitangaza kirimo Karongere basoze mbikaze mbifurize amahoro y'Imana aho mwerereho se kwisi nibiri mu gitondo nkwifurize gitondo kiza nibiri mu gora nkwifurize kugira umugoroba mwiza ngende hori nongeye kugira umugisha wo kubana n'umushumba cyangwa se na Gerard profete Gerard tuvuga Gerard muraho neza bwana profete muraho neza bwana munyamakuru ako muri iminsi nguri mu mavuta yiki yamamesa y'ubuto Bwanewe muno hano ibintu 999 hasoka ibintu igihumbi. Ni ukuri kw'Imana. Ndemewe. Uremewe. Amakuri y'iminsi mwe mweze muti. Ndashimu iteka meze neza. Tumaze iminsi mu gikorwa cyere cya kamera. Ariko ni muri kuvuga. Ahubwo kutavuga kuri kamera. Kamera ntiraza. Ese umuntu nashyize kuri abantu. Buriya ntimwasebeje imbere y'abantu koko. Ni bande bagusebeje. Abashumba nashyize kuri groupe baracecetse. Niyo bapfa kuvuga basa. Abashumba bo muri Kigali bafite ikibisho.
Nira ko muziranye. Ureko uri bugwereza 2020. Ah ni hatari papa. Iminsi igeze habi. Igeze habi ariko retrant nibwo dukonfirma igikorwa cyo kuyishaka kamera. Kandi ndashimira Ezekiel Rukundo. Buriya abantu bakifuriza abandi byiza ntabwo bagipfa kuboneka. Ntabwo bagipfa kuboneka. Umuntu abonaka abona hari iterambere ari kugeraho ntashobora kwereka undi ati ca muri iyi nzira nawe byagenda neza cyane cyane ko nari maze umwaka n'igice mfite cano imyaka ibiri arenga mfite cano nyuza y'ikiganiro ari uko nakoranye n'umuntu akanshyiriraho ariko ndabona biza kugenda neza ibivamo byose turakira nubwo byose turafata ibyo ngibyo reka tutangire ikiganiro dusengera ko ndabize tujye kujya mu kiganiro cy'amavuta ahantu araza kumanuka n'ubuhanuzi haleluya Imana ishimwe. Dawe nyiribiremwa ubere mwiza bagutegereza bakwizera bameze nk'umusozi Siyoni utabashika kunyeganyizwa kandi nk'uko imisozi goti Yerusalemu niko wite kugosa abantu bahereye ukageza iteka ryose bana natwe muri iki kiganiro abatwumva n'abadukurikiye udusiga igikundira imbere yabo urakoze mwami bana natwe uyobore hori nange unyobore mu byo mvuga kuko kwawe kwiza kube kuri twebwe mu izina rya Yesu amen ako uri umusilamu uremewe nakubwiza Eko eh uru musilamu assalamu alaykum assalamu alaykum alaykum salam ariko ndagukunda hori ari mu serious uru musore mwiza umusore uzikwirwana oya amakuru y'iminsi bishoboka makuru ni meza ni meza rero kanambwira ngo ibibazo ni igihumbi ibibazo namaze kinzu yari ishyu namaze kumenya ko abantu badakunda ibibazo bakunda ibisubizo ntabwo nzongera kuvuga ibibazo ibisubizo ufite ni ibihe magingo ya ibisubizo mfite nuko Yesu ankunda niyo mashimwe ya ndakubwiza ukuri sakye bisho kureka ntangira ikigano cyanjye ninjira kuri topic y'umugabo witwa Vitali ni hinyirwa Memboro TV bamwe mu bantu bagiye bavuga ngo umugabo aryamye kuri Yesu niyubahwe Memboro TV kuryama no kuvuga iki yavuze ko umugabo ngo yibereye kuri yenza ariho yituriye aratuje ntashakora kuri social media mbo ntabwo nabivuze ari ukwishongora ntabwo nabivuze ari kumwishima hejuru ntabwo nabivuze ari kugira ngo mbabaze abantu nabivuze kuko hari impamvu zigira muri eshatu zanteye kubivuga impamvu ya mbere nkuko maze iminsi mbibabwira y'umuntu yabuze umuntu wa mbere utanga itangazo ni umugore we uwa kabiri utanga itangazo ni umubyeyi we abo bose arabafite uwa gatatu utanga itangazo ni family ye barumuna be bakuru be nta tangazo nimwe ryigeze ritangwa rivuga ko rero Vitali yabuze ntago yigeze abura ahubwo yahagaritse ibikorwa bye kubw'impamvu ze yirinda itangazamakuru kubera ibihe bibi yari ari gucamo bira babyita kwiyubaka kandi buryo ujya gusimba kubanza gusubira inyuma wabyumvise nubona uri kwinjira mu bihe bibi ntuzakomeze winjira hari igihe ushobora kugera imbere urugero ni nko kuba uri kunyura mu mazi noneho ukuri kwinjira mu mugezi ukuri kunyura muri uwo mugezi ukajya ugenda wumva urarushaho kugenda ugera ahantu harehare ugera ahantu hareya ntabwo wakomeza gukomeza kugenda muri uwo mugezi ugenda urohama ahubwo usubira inyuma wabyumvise ugerageza kuva muri uwo mugezi uri gukurikirana rero icyo yakoze ni cyiza kuko yari ari gusa n'ugenda arohama urumva hakurya bavuga ibi hakuno bavuga ibi imbere bavuga ibi inyuma bavuga ibi biriya byanyeretse ubukristo afite byanyeretse kumenya Imana kuri muri we wabyumvise kuko ni nako haba kuki yavuze ngo mbese umuntu uri muri icyo gihe ngo ikiruta si uko yakicecekera kuko ari igihe kibi mu gihe kibi nta kuvuga mu gihe kibi ni uguceceka intwaro ikomeye itsinda mu gihe kibi mu gihe cy'amage mu gihe abantu batakumva mu gihe abantu batumva ibyawe ni uguceceka ukabwira Yesu icyo cyatumye muri rimbi avuga ngo oya iriya ndirimbo yayirimbye ngira ngo agiye gupfa ariko ndashaka kazahimba indi ivuga ati umwana wirwanyeho akikura ibutare ku kanyaru aho yacukuraga imyobo n'imisarane urumva akizana i Kigali
urumva Kigali akayitesekera amashuri akwa yarogeje nibyombo by'abantu ashobora kuba yarabaye numuzamu ashobora no kuba yarakoze n'ikiyede shakwerezwa kadogo na peti urumva akirwanaho uburetse wumve akirwanaho kuri iyi mihanda akagira ku rwego cinga cano ya YouTube mu Rwanda uyu munsi akaba afite abakozi aremewe nawo nawo abantu benshi question abantu bandika zira comment zibitutsi n'abantu binjije ntabwo baza akazi reka rigarukire kuri fitari gatoya batuko nibuze no kwisanisha n'ibya Ezekiel ari maraterura amasorori komeza yirwanye ari karacyatera amasaha Dico are nuwe rwose. Ya, rero hari uburyo abantu birwanaho, bundi umuntu wandika ziriya comment ntabwo azi YouTube niki, ikorite abayijyaho bakura hiki, abazifite bakura hiki, abisobanukiye ahubwo nawe yabikora. Ariko akoya kwirwandika ibitutsi ngo ya harya ngo yabaye igicamuke ngo yabaye iki? Ataraca mukase, atarabigicamuke inkwetika mu inkweto yamucikiyeho. Ipatria yamukucikiyeho yasohowe mu nzu ariko atangiye kuvuga ayihangiye akarimo uyu munsi arishyura inzu arishyura internet atunze umuryango arahemba abakozi bamufasha mu mirimo yubahwe nabandi twabagira inama zo kumenya uburyo bikura mu bukene Bishop nari nkiri kuri Vitali umugabo wagiye wubaka imitima ya benshi agafasha benshi ndetse akagira n'uruhare mu byo bamwe mu bakozi b'Imana twagiye tugeraho uyu mugabo ejo bundi ngo twongeye kubona tubona cano ye yongeye kuza kuri kiganiro ya hari burya bajya bavuga ngo imirimo ibiri nta yananiye impyisi icya mbere twibutse abantu ko Vitali mu ikora ry'ibiganiro bye yakoreshaga abantu ariko chano ari we headings impamvu uze ngo imirimo ibiri yananiye impyisi ntabwo waba uri mu gihe cyo gusenyuka urumva ngo ukomeze na YouTube aho abanyamakuru bose baza bavuga ibi abandi baza bakubwira ibi mu bintu byagombaga gufasha Vitali kwari ukubanza guceceka kuko ejo sinzi umunyamakuru wabimbajije aravuga ngo ni ubugwari guceceka ariko guceceka niyo ntwaro ice isenya amagambo guceceka niyo ntwaro isenya amagambo sibyo uruhande rumwe bavugaga irundi bakavuga ibi rero kwifata we akavuga ati nikuye kuri YouTube icyo ni kimwe kabiri na telefone ndayihagaritse uretse ko telefone yo hari uburyo bundi yavuganaga nabandi babaga bamukeneye hari mishuti harimo madamu we urumva kuhitusekase hari uburyo yavuganaga na madamu we kuko barakundana uretse umuyaga uba waje ari kubunda abantu burya nicyo bibiliya ivuga ngo nicyo kizatuma umuntu asiga se na nyina ya ntago ibintu byabura cyane cyane ko YouTube niyo yagize uruhare rukomeye mu gusenya urugo rwe urumva aba YouTubers amakuru bazanaga nibyo navuze ejo buriya y'umuntu mu ruhande rumwe umuntu bamubu yo habayeho kumva amagambo ku bantu babiri babana ntabwo ibintu bigenda neza noneho y'amagambo ari mu byitwa itangaza makuru agira izindi mbaraga rero kuba yarafashe umwanya agatuza akamara umwanya yitekerezaho agafata umwanya wo kwitekerezaho agafata umwanya wo kwikorera imirimo ye yindi isanzwe uyu munsi akaba yagarutse ari gukora ni ibintu by'icyubahiro n'ibyo gushimwa ariko gye ntabwo ndi mu gisata cy'abantu bavuga ngo yarabuze oya yabuze kuri social media ariko mu gihugu yarahari yego wabyakirutse kubona uyu mugabo channel ye yongeye guhaguruka mbona ariko nk'imembro ahubwo ndaza kujya kuyikoraho ibiganiro ndaza kujya kuyikoraho ibiganiro kuko iriya channel niyo nakoreyeho ministeri yanjye ifasha abakene ifasha abasaza bageze mu zabukuru rero urumva narishimye tubazirikane ministre urumva urabikubyibuka ko twajyaga tujyana ni gahunda rero mu by'ukuri narishimye kuko mbonye umuvandimwe icyo ni kimwe kubona umuvandimwe yongeye gusubira mu kazi ni kimwe kandi amezi yarashize yarahagije ndatekereza igihe yari yahaye cyari iki urumva icya kabiri
nahantu twagiye dukorera ibiganiro twagiriye umugisha twagiriye inshuti rero ajiste aravuze ngo cyane rwose na jiste aravuze ati rwose urumva twagiriye umugisha kandi yari umugabo dukorana neza kandi ibintu byiza bijyanye n'iyobokamana rero yubaho vitarahari kandi tumubwire ngo turacyahari turacyahari kugira ngo twongere dukorane tuzamuri iri ya cano yongere izamuke yongere igira imbaraga yari ifite na mbere Bishop y'umugabo agiye kugaruka mu kazi ubwawe niye namu shobora kumuha inama narazimuhaye kandi buri inama garukanye we zirakaze icya mbere nuko reka tuvuge inyunganizi inyunganizi yo na nabwo nakirwa mu inama n'inyunganizi kuko nibikendewe grafere inyunganizi se ndamubwira ngo ki ico yakoze yaragikoze ni kiza cyarandejeje kabiri cyo namubwira cyo nuko namubwira ngo ni yimpore impore buriya kubona umuntu ukumva nabonye abantu gende ishuti y'abantu babanyabibazo buriya uzandebe jewe yuruhande ruri gutsindwa iyo umuntu ari gutsindwa ari kunanirwa magararana nawe kuko nzi ko mu gutsindwa k'umuntu mu kunanirwa k'umuntu ni abantu bose bamutererana n'amadini tubamo yutsinzwe urabizi ko bagutenga bakakujugunyari ariko Yesu umutima wa Yesu ni umutima uhagararana n'abantu mu gihe bashoboye no mu gihe bikintegenye rero icyo namubwira ngo komera sibyo kabiri imana iracyari ya yindi yo ntabwo ihinduka abantu barahinduka mu gitondo na nimugoroba hari giye umuntu wagukorera ibintu ukikanga ukavuga wa uyu muntu niwe twabanaga uyu muntu niwe nabwiye aya magambo uyu muntu niwe inshuti narifite ibi bintu nkwe ukikanga ugatakaza umutwe ariko agaruke yikorera akazi ke nuko yagakoraga yikorera ibiganiro bye nuko yabikoraga turahari kugira ngo tube turi kumwe nawe turahari kugira ngo tumufashe turahari kugira ngo tubane nawe sibyo gusa icyerekeranye n'amabanga y'urugo ico kigume ari privé ari vie privé abashaka kumubaza ngese ngo madamu yaragarutse urambaza ko madamu yagarutse hari uruhare wagize mu kumfasha kujya kumucyura sibyo uramubaza ko madamu yagarutse ni umugore wawe reba vitari ibyo akora nubishima utere comment ukore like ariko kwinjira mu buzima bw'urugo rwe ni nacyo kibaza abantu muri iyi minsi bafite ni kwinjira mu buzima bw'abandi sibyo kwinjira mu buzima bw'abandi nk'ibya wa mugabo merutse kumva avuga ngo umugore ngo wa pastor Juste ngo sinzi kwinjira mu buzima bw'abandi yego kuri membro ubuyagarutse igiye kongera gusubira ku murongo nk'ibisanzwe nk'uko kera yahoze ya niko nyindi gutekereza yego ari abantu rwo bambaza ngo man of god ubwo ni vitari abavuga iri yaragiye he yabaga hehe membro yacu yagiye he ariko namwe mu bamwe mu bashumba bagirirwa bambaza ngo membro bite kubgawe bujye umwihariko yari cyane ku membro wakire gute kubona membro byibuza yongiye igahaguru mbo byarashimishije kuko mu byo nasengeye naramusengeye icyo ni kimwe kuko kumusengera yaba ari madamu we yaba ari we turaziranye turi inshuti narabasengeye mbifuriza ko Imana yabaha amahoro Imana yabaha kugubwa neza rero ku membro yo impamburo yo yari hari mu rugo na hantu twahoraga na hantu twakoraga ibiganiro na hantu twamenyeye kuvuga na hantu twakuye inshuti nabivuze rero kuba impembero yongeye gukora nishimwe rikomeye ku bakunzi b'impembero n'inishimwe rikomeye kuri twe dutangaho ibiganiro kandi turitegura ejo bundi urambona aho rwose ndi gukora ibiganiro watweze kiri yavuze ko bitarashobora kubungubu nta bikoresha afite nta n'imbaraga zo guhaguruka afite ubwo byakira ute kumva cya kibazo ese cyari kikubajije ubwawe uterana gisubiza mu mutima wowe se wiyafwifata na muha iyo bagiye kuzangurira kamera abaye atayifite
kuko namugiriyeho umugisha ubwo twajya dutizanya yajyaza gati kantira umuntu umwe agakora undi nange ngakwa muri ko tubwira abantu bajye ku Membro TV barebe nimero ziriho bashobora kujya ku Membro TV bakara nimero ziriho bakamuganiriza kandi abantu bakamutera inkunga erega buriya yucitse intege wari uri mu muryango uretse ko ibintu byacitse ubundi kera iyo wabaga wifite umuturanyi wawe ukabona ntako ameze uretse ko abantu muri iki gihe twabaye ibisambo ubupfura bwashize mu bantu huzuyemo ubugegera urumva ariko kera imfura bwo wumva abantu bavuga ngo ubupfura bavuga ngo uriya mugabo yari imfura nta kindi nukumenya ko umuturanyi wawe hari icyo murushije niwishimire kurya ngo nabimene kandi umuturanyi wawe aburaye ahubwo ukamubwira ati yewe najyaga mbibona kera mama twari dutuye ku musozi hari ibintu twagiraga umusozi twari tutuye ho twenyine twarahingaga tukeza cyane tukagira ibintu bita imitiba imitiba murayizi ni ibintu by'intonga birebire bahunikagamo amasaka n'ibishyimbo amasoya n'amashaza byose urumva none rero arukuna abandi baturage bafite imirima mitoya bahingaga bakabakeza ariko twobejeje bakadushora ku isoko kubera ibibazo by'ubukene urumva twarayingishaga imirima cyane musozi wose none wa mama nkajya kubona nkabona yikase nko mu cyumba kuko hari icyumba cy'uruhunikiro rw'imyaka twagiraga akikata nko mu cyumba urumva ukabona dashe ku masaka mu ntonga ukabona dashe ku bishyimbo ukabona dashe ku bunyobwa agakubita mu gafuka mu gakapu ukajya kubona ukabona hetse igikapu namaze se mama ugiye ati ngiye gusura he hano hepfo kwa Manuel wabyumvise kandi kwa Manuel ntibarwaye ahubwo aratekereje ati ko maze iminsi mbona akotsi katazamuka burya mu cyaro nta kindi kikubwira ko aha urugo rurimo inzara nukubona akotsi katazamuka urumva ati ko maze iminsi mbona akotsi katazamuka mama akamanuka n'igikapu cyuzuye ibishyimbo cyangwa akabiherezwa umwe mu bashumba b'inka baturagiriraga akagimanuka cyikoreye akagenda gakombanga akabwira ati narimbasuye muraho muri amahoro bagasigara bahimbaza Imana yumva rero nibyo narindi kuvuga ku kibazo warumbajije cya Vitali ubundi umucu kiriho abantu bafite ubumuntu nuko dukwiriye kubaho ntukishime kurara wujuje inda ubuya urumva kubuya hari ukuntu umuntu arya rwose akarara niha babyita kubuya kubera amabondo kurara ubuya uniha hepfo yawe hari umuturanyi uburayi imbere yawe hari umuturanyi ushonje buri uriya muco wo gutanga ibyo kurya gye mukomora kuri mama urumva uri kunyumva hori uriya muco wo gutanga wo gushira abantu urumva uriya muco wo gushira abantu ibyo kurya mukomora kuri mama urumva uko kuna atanezezwaga no kubona imitiba y'ibishyimbo ihunitse yuzuye nyamara hepfo hari uri kuburara uwo muco nawigiye kuri mama ndebe ukuntu yajyaga gusura abantu ajyanye igikapu imbere hari umwana ukikoreye urumva rero ese kiye na hori icyo nashakaga kuvuga nimba uyu munsi koko urumva nimba uyu munsi koko bibaye ari byo kandi koko birashoboka ikuka ibikoresho sinzi ko yaba yarashoboye kubibika bibaye ari uko bimeze abantu ba mbere bakamufashije nitwe ba YouTubers kuko ni uwacu abantu bajyeho barera ikiganiro bamuhamagare bakureho nimero zo bamuvugisha ubu none hari kuboneka urumva ntabwo wakishimira gukomeza gukora kandi harunduzi nawe wari ufite ubushobozi bwo kuba yakora akaba afite impamvu kandi ukaba ufite ubushobozi bwo kuba wamufasha ngo urahirwe kumufasha gufashanya rero ni umuco w'abanyarwanda ni umwimerere w'abanyarwanda gufashanya urabizi kera gye najyaga mbibona no mu cyaro iyo wagira gutya ukaba ufite umwana uzakomezwa cyangwa uzabatirisha ukajya kumuturanya umwe ukavuga ati yewe ati nzabatirisha agatema ibitoki bibiri tisinshoboye gutara genda ujye kwitabira
ugasanga umuntu agiye yitwerereza akazengurwaga abaturage bakankurwaga bakanezerwa urumva gutwerera umuntu su nuko bisigaye byaraje minyuro namuzeye wacu ajya bivuga umubyeyi wacu president umuntu araguha yarangiza akagucurira yarangiza akaguha amakondisiyo yarangiza akaguha amategeko ariko gutanga ni umuco w'abanyarwanda rero bamushyigikire bamushyigikire abone kamera bamushyigikire agire kure bamushyigikira azamuke eh numva ari byo byiza Bishop ejo bundi yasohotse inkuru ivuga kuri Juste na madame sinzi ni bishobora kwara ibone narayibonye warayibonye cyane byo muri Juste kwa byaramunaniye bwawe mu pastor mugenzi we ubanje kubyakira utembere na bo icyambere uriya mugabo uvuga biriya ntabwo ari umukirisitu nimba afite n'urusengero asengeramo ni za nsengero z'iyi minsi born again ya kuko ubaye uri umukirisitu hari ibintu utavuga urumva bibiliya ivuga ngo mwirinde cyane uko mugenda mutagenda nk'abatagira ubwenge mucunguze uburyo umwete kuko imisa ari mibi hari uburyo rero ubona umuntu agenda ariko ukabona aragenda nk'udafite ubwenge niko bimeze sibyo icambere ntabwo Juste yari yavuze kuri uriya muryango ahubwo Juste yahuguye uwari uri mu gisata abarizwamo cya pastoral cya evangelization ahugura mushikiwe ahubwo ati mushiki wanje biriya bintu watangiye kujyamo kandi amuhugurira kuri YouTube kuko namakosa yakoreye kuri YouTube tujye tubwira abantu impamvu tuzakuvuga ibintu nuko ababa babikoze baba babikoreye kuri YouTube kuko umuntu yakoze ikosa hepfi umugikari ntabwo Juste yaza kumuhugurira hano kuri YouTube ari kiri kosa nkore hano kuri YouTube iri kosorerwa none Juste avuga ati mushiki wanje kuba wagiye kwicarana n'uriya muryango watandukiri kandi none nitoro ritari bireba ritari na muca ibona ko umurongo atangiye kujyamo atari uwo mushiki we toro ritari muca abantu babimenye katenze imushire no ratenze none none bamaze kumuca inkuru iragenda irasinzira uriya mugabo rero uburyo yaje akibasira Juste yakoze kumwibasira mu buryo bubiri butatu icambere yamugaragaje nk'umugabo utuzuye kuko umugabo ubugabo bwe budakora hari uko bamwita mu muco wa Kinyarwanda abari inkone ni kiremba byivuga neza nge ndabivuga nk'umunyamakuru urumva icya uko nuko mwambura gaciro muri societe icya kabiri ibona no ngamenye uko ateye buri uriya mugore ashaka yamurega kandi kirego cye kikumvikana yes kuko yamusebeje mu bandi bagore kari umugore utuzuye utujuje ibyo abandi bagore basabwa habwo ikibazo nyico aka kuzibaza nkabaza na Juste ese biriya bavuze madame Juste ko yarabyumvishe nishobora kuzabasenyera kika kari umugabo wagiye abigarana abagenzi nibyo nkubwira nyine yamusebeje mu bandi bagore buriya azajya aca bazavuga ngo dere wa mugore w'umagaye mu kagatare sibyo najya nkubwira y'ikibazo cyawe ari wowe ukiyizi ntapfunwe kigutera ariko y'ikibazo cyawe cyabaye public bigutera ipfunwe wakurikiranye amahirwe aho bitari bumuterere ikibazo nuko ntaziranye n'uriya mugabo ariko babaye baziranye yaba yamwandagaje kura no kwandagaza umugore w'umuntu kufata umugore w'umuntu ukamwandagaza kandi wowe ukabihindura kari ibitwenge ukabihindura kari ibintu byoroshe ariko wamaze gukora ibigize icyaha kandi nuko ntangira mbivuga suko ntangira mbivuga yes rero mu byukuri uretse ko Juste ari umukozi w'Imana ashobora kumwihanganira ariko abantu bajye bavuga baziga umugore w'umuntu amenywa n'umugabo wamushatse wewe ku ruhande kuba wabimenya ukurikirane kuba wabimenya ubwo waba wansambanyirije umugore
icyo ri kimwe cyatera makimbirane mu muryango jista gatangira kwibaza eh umugore wanje wabimenye ute uziranye he n'uyu mugore mada ukabuteje makimbirane mu muryango aturutse ku munwa wakantu gato wavuze rero yararengereye buryo Yesu umukirisitu ngo wenda mama gasinzi niba afite itora sengera ariko ridi nahari iryo rya bonige ubwo sava ariko abavire rifite itorero rya zamwegera kuko ntekereza ko n'ubuyobozi bwite inzego zaramwegereye zimubwira ibyo agomba kureka kuko nabonaga ari kwaguka cyane mu bibi rero nubundi aba muri hafi bamubwire agabanye kwinjira mu ngo z'abandi sibyo kuko muri iki gihugu nta muntu uri hejuru y'amategeko ya muri gihugu nta muntu uri hejuru y'amategeko kuba jiste hawe 1500 by'amanyarwanda ngo ubukene butuma avuga biriya ntabwo merutse kuvuga ngo ukize ububwa abukubitira abandi ikintu kintangaza kuri aya ma YouTube yanyu umuntu azakenye nta utarayishinza akenye buri wese yayikinze umuntu wese icano zose mureba muri iki gihugu nta wayishinza adashakisha nta wayishinza ashaka kwishimisha buri wese wayishinza yayishinja ashaka uduceri sibyo hari gihe rero umuntu yiremereza akereka abantu bamwe ko ari abakene ngahita nibaza ngo wowe ukize iki ukirirwa ubungana kamera ukize iki ucirwa ubunga n'umudamu wawe muherekeranya utunzwe n'ibiganiro umuntu nemera akakize ni umuntu wa DPG shashika akaba atunzwe na diplome ye umuntu nemera akakize n'umuntu ufite iduka ryano muri Mateus wowe urirwa uzererana kamera urirwa uvuga ibitarapfu urirwa uvuga ibiriho n'ibitariho kugira ngo urebe ko warya na urirwa wiyambika ubusa urirwa wambika ubusa umuryango wawe kugira ngo urebe ko abantu bari batuvize utuzamuke ubone itururye warangiza ukaza kuri kamera ukavuga ngo abantu bari kuvuga kuko bashonje nta mushonje umuntu utari umushonje nave kuri YouTube impamvu wayite na uri umushonje uri gushaka kugira ngo uze gucuruza nange impamvu ndi kuvuga nuko wanyorereje tiki uri umushonje ndiwe Hindu dash ibyo nibyo muzehe erega bye nkunda president wacu ariko ngo ugasanga wigize igitangaza urimo uravuga ngo urimo uravuga ngo warakize ngo waradusize gutese gutu kigenda na kamera gutu bari 1500 ntukanda ntubisigire gasaro ngo abyoherereze juste ugakora prank oya mubashonje urumva ibyo tubiziranyeho mubashonje ntabwo jiste arimo jiste ni umugabo ufite abana utuye igihara w'umupastor agire mubwire ko inzara y'abapastor itandukanye niy'abakomediye inzara y'abapastor itandukanye niy'abakomediye umupastor ya ntiyabura n'intama ntiyabura n'intama imuzanira ikiro cy'ibishimbo ariko iyo umukomediyeyo iragatsindwa utwizo kirere nimugoroba yavuze ngo juste kuba amenyereye ko bahora bamuhana bagahora saa kuri social media iki gituma bamumenye ariko hari ikiganiro narebye yakoze avuga ko hari umunyamerika wamukoreye stock ikitwa inzara cyarangiye sibyo keze kera mushinza gusaba ariko ninde udasaba Zekeri se we nasaba? Oya naga je saba. Ah atunzwe niki? Sinzi bimutunze ko umuntu asaba. Reka ndaje ngo we nimero y'umuDS bora ajye hamagara kasaba. Umwishyurira amashuri y'umwa yamushikiwe. Ubwo se ntabwa mwishyurira kuko yamusabye. Ahubwo arapfuka muri naga saba. Aranda. Uza ariko uzugize amahirwe ukabona usaba. N'igihugu gisaba inkunga mahanga. Ntasuka umuturage gusaba undi muturage ariko Ezekiel yabirwanyije ibyo bintu oye Ezekiel bari kwitwikira uwo mwuka yawuciye kuri juste yawuciye gute se umuciye mwuka wo gusaba rero twese tubaho mu buzima
ntabwo turagerayo nyaboneka kana ko gusaba ntabwo turagerayo izo cyeri yavuze ngo uriya mwuka wa Jiste bwa mbere asabye ntuza kabira ngagiye gusaba nande gatatu ngageze none suri ya muryango gatatu ngageze kwa sa uriya muryango yarawusabye se ngeje bundi ari kwa buryohe nyine yarabasabye se cyenga shaka kurambika ibiganza oya ikiringira umubaze kandi urashaka kunteranya na Ezekiel ari cyo none se yigeza musaba erego umaye jewe inzira zose wampamu nakakira ariko pastor Claude bivugwa ko ari umuntu wabanje kugira babona kwa Juste ngo nuko naho ngaho byakomereje ushatse kuba ko bamutongera umuka wo gusaba se oya bo icambere ubu Juste ari kubaka saba nasaba mabata sabe na sima urongera yamwemereye amabati are you sure ese nitwabikoze kigano nkubyibuka yarayamwemereye witwa Sarong yamwemereye amabati ariko ese kuki kuki ndimba datahareri yo ni plank amabati ya Sarong aratahanya bunika urumva yo ni plank urumva ikibi nyine nukwemera ibintu utazakora ariko tugize amahirwe nkubeze kiye akeneye imodoka yabonye perime afite inzu zarakeneye imodoka nta n'inzu aragira oyi impamvu imodoka ikeneye imbere y'inzu nukubera kora ingendo mwitangaza amakuru ibyo bintu iyo nibyo tugira ngo tuzace umurimo w'Imana urumva ku muntu avuye mu butayi ejo bundi akamaje kubona ka perime kubera kwirirwa akora iki yede acukura n'amabuye y'abaturage akafunga agafunda ka cano akaba kamaje kuzamuka nabanze yo kagura n'ibibanza aratunga imodoka ni mwica umugore n'uwo mwana barasigara kuki ahubwo ejo bundi yakoze impanuka dufaranga twose yari yahembwe kuri cano ayisajya bose abantu bakundeze kiri abakuntu bakundeze kiri mu muteri inkungu dufaranga yari yabonye kuri cano twose yahisajya kudukoresha imodoka y'abandi rero icyo nashakaga kuvuga umva nkubwire umva se ngusobanura ikintu kimwe iyo ushaka gukira indwara urayirata sibyo nimba Juste afite ikibazo urumva cy'ubukene insinzi yo kubuvamo no gukora icyo ni kimwe ariko umugani si ukucibwa bishop umugani si ukucibwa uce bigendanye iyo umuntu ashaka gukira ikintu arakira iyo umuntu ashonje arata inzara avuga ko ashonje bakamuha ibiryo inzara igashira ufite ubukene arata iki n'ubukene urabuvuga ukaburata ukagwa amafaranga oya ntabwo mvuze ngo turate ubukene kandi buryo yatayatanga ariko buryo yayamuha kari na sente yari muya yigisha abantu ukuntu wanyaza umva umubwire ku bintu yigisha ibyo bintu yigisha iki ngo yigisha ukuntu ushobora kuba wanyaza ukuntu igitsina cyakura ukuntu waryohereza umugabo mu buriri ahubwo se buriya aragifite igitsi icyo cyarakuze turashaka kazakirikana mu itangazamakuru ko cyakuze eh ntabwo yakora ibyo kwa Rwanda ntabwo bibaho mu muco nyarwanda none se ko ibyo vuga mba ndumva ibyo yerekana mba mbona ari byo bibi mba ndumva ari ibintu biri difficile biri piraho mbo reka turenge uwo mugabo inzego zaramwegereye reka makuru mfite ngo ni retired nyine amwirukanye mu kazi burana wengari gukora kandi kazi ari kwishingira cyane ntakundi nyine ntago buriya buzima igisirikare cyacu cyabwemera byumvanye umugabo ntabwo buriya buzima ingabo z'u Rwanda ntabwo zabwe zakwihanganira kukomeza kuba muri buriya buzima buriya kuva kera buriya ni kuriya yarameze ngo yinjiriye umuntu utinjiri kugendana ga flash dore nguriye iminsi mike arazana utuntu tw'udufurashe yamaze kwerekana ko ari retired umugabo ngo yari retired ntabwo yari ari ubu mugabo byagaragaye ko ari retired yeah imbwa ziraje zimwone ku mihanda baraje bamumenye bamenye n'icyatumye bamwirukana ariko icyo nabwiraga Juste nakomere kandi umudamu we nawe akomere kuko biriya bitera ipfunwe kumva umuntu w'umugabo akuvugaho mutararyamanye akakubahuka uri umubyeyi w'abana uri papa w'abana ntabwo biba ari bikwiye niyo mpamvu tugomba kwirinda cyane uko tugenda tukagenda nk'abanyabwenge tugacunguza uburyo umwete kuko iminsi ari mibi icyo twabwira buryohe ni kimwe ni ikosa kuvuga ku mutambyi ku
kubaho ku mutambye yakosheje umuntu wasutswe amavuta yakosheje yakosheje cyane imana imbabare kandi nawe siwe wenda yari amaco yinda urabizi hano amaco yinda uri ya mwana ari kugona ngo hari umugabo bavuzeho ngaba kubita umuvumo indese ari kugona barahamagara ngo bagire kuno bigenza barabara bagira batya ibintu biratuza ubu ni incutizi oya kuga mu kiganiro kuri we nikose kuko eh izo kiyeri yarishwe ntago yabavuga shuba baje bavuga nabi ariko narabyumvise ko bahuye ngo bakaganira ariko sinzi yari yagiye se Ezekiel rero yari yagiye se ngo nawe bamwigishe uko azajya akora uko azajya agira ayishwa ntabwo yabikora n'umukirisitu abasa jisite ibintu ngo iwe bimeze neza Oya ni ikiganiro karakana kibutare kaza ubwenge bwishye ah ni kabi cyane barakundana barakundana Pastor Koroda hari turamusuhuje abantu baginyarukire ku ikaza TV Rwanda bakane subscribe ni kuri rwose aremewe ngo bajye bakana ngo views ngo like na share katasoze ikiganiro nawundi nta muvumo nta muvumo ufata inde mbo Ezekiel ariko kujya guhondobera muri imitsi kubona agenda yisinzirizwa bitari ngombwa ariko kujya kwa Sarongo ntabwo ari gitangaza hari yamaye bushera na kuno kunwa bushera bwaho ntabwo ari gitangaza yarabunwe ese nakaraka ni ibintu by'amagambo Ezekiel ntiyakuye iryo kosa ariko tubwira abantu gutye sibyo kuba yaragezeyo no munyamakuru agiye gufata inkuru sibyo igitangaza kirimo niki kuko mu rugo kwa Sarongo ntago wagenda abantu baraguza cyangwa se bagiye kwivuza gusa ni umuturage uturanye nabandi bantu nyuma y'akazo akora ntabwo abagiye gusura umusirikare bose baba bagiye mu gisirikare ntabwo abagiye gusura umupfumu bose baba bagiye kuraguza sibyo icambere afite hotel kandi amakuru ufite nuko batagiye aharagurira bahuriye nawe kuri hotel sibyo bahuriye kuri hotel nese hotel ya Sarongo hari tenti ikodeshwa makwe sibyo hari akabari nakonda kamamaje hari amaroji amacumbi sibyo dere ko bana kuri rapirime hafi yabo hari wifi hari yahara ashobora no kwera harara ikorera prime abaza gukora permis mu Bugesera beshi bararayo kuba wajyayo bihuriye n'ubuzima bwawe ese ubundi twakijijwe kugira ngo duhunge abadayimoni cyangwa twakijijwe kugira ngo dutinyuke abadayimoni je ubwo hari ibintu abarokore barancanga mbashakira formule nkayibura kuko no muri kiganiro baraza kunuka baza kunuka ni bene data ariko formule yabo irancanga jewe kujya kwa Sarongo kuri je nta gitangaza kirimo ikiri ni ukujyayo ari planka ari bya bindi bya planka abantu bajya gukorerayo ibya makomedi ariko kujyayo nkamusuhuza nkubaza bite umeze ute safa nkamubwira ni Yesu wanjye agira neza nkabwira ni Yesu wanjye ahindura amateka nkabwira ni Yesu wanjye arakiza mu bintu bitoya byo kuganira nta kibazo kirimo ariko abantu wikumva ntabwo twakijijwe ngo twitaza abanyabyaha kuko abarozi tugendana muri bisi kandi ubutamuzi sibyo tubana nabo muri mina tubana nabo mu masoko ese Sarongo kuba Ezekiel yajyayo agiye kwifatira inkuru igitangaje ngo kirimo ni igiki ahubwo iminwa y'abantu ihora ibabya bumva ari agasha nta gasha karimo Ezekiel kujya kwa Sarongo n'abatari Ezekiel bajyayo n'abaministri bajyayo n'abadepite bajyayo n'abantu bose bajyayo n'abakoze ubukwe bakorera y'ubukwe ni ibintu bisanzwe narabwiriwe nababuze ibiryo biriho bajya kurira bisho mbere ko soza ikiganiro cyacu ni iyihe nama wasoza ugira uyu muryango wa Buryohere ni iyihe nama wasoza ugira umuryango wa Revera pastor yakwishyize bo muryango ndahera ku muryango mbarizwamo wa pastorale mu by'ukuri ndabanza gukomeza jistari yihangana akomere ndetse n'umudamu we social media ni kwimera ndatekereza ko na Buryohere ntabwo gomewe ndayabivuganye
uretse ko igisebo cyose ntago kiba ari cyiza buryo nta gisebo nta mutima mubi yabivuganye nta rwango afitiye Juste ariko icyo nabwiraga Juste ni ukwihangana agakomera hanyuma akikomereza umurongo we wo kwivugira ibijyanye na gospel cyane cyane ko ari byo yahamagariwe gucyaha no gutesha kandi ni byo yari yakoze kuri mama Charlene gucyaha no gutesha rero namubwira ngo yihangane madame Juste ndetse yihangane na Juste kubwiye ayo makuru ari gusirikira ku mbuga nkoranyambaga kabiri umuryango wa buryo we nawugira inama yo kuzasanga Juste ukabasaba imbabazi ushobora kumuhamagara kuri telefone bakamusaba imbabazi akavuga ati tubabarire twararengereye kuko buriya gusaba imbabazi ntabwo ari ububwa ahubwo gusaba imbabazi ni igikorwa cyo guca bugufi rero bamusabye imbabazi nzika zaziba hanyuma bakomeze babane kuko bose ni abashobize yakoze reka nibutse abantu kunyarukira ku mucyo w'Isi TV bakoreho subscribe bakore like na share banakoresha yego ndetse nibutse no kujya bakurikira ibiganiro bigiye kujya bicaho ubwira ku itariki ya mbere wabonye ibikoresho byawe yego ibi biganiro bizajya bicaho umunsi ku munsi ya ndetse babisangize na bagenzi babo cyane kuko akenshi aba ari ijambo ry'Imana rishobora no kubahembura imitima abandi bashobora kuba bavuye nko mu kazi yagize stress z'umugosi yakumva ikiganiro byibuza akabasha gukiza uremewe bishobora kudagushimiye kandi wakoze ku mwanya waduhaye uwiteka Huri ndagushimiye twatangiye dusenga tunasoze dusenga data turagushimiye umuryango wa Juste uri mu bihe bitaworoheye ariko baho umutima wo gukomera kuko umunyarwanda yavuze kubanze kuvugwa aheze mu nda ya nyina nsabye umugisha kubari badukurikiye nsabye umugisha kuri Huri nsabye umugisha kuri bene data bari mu bihugu bitandukanye sengiye abarwayi sengiye abafite inzara bari mu bihugu birimo intambara Senge abantu bari mu kaga barwaje kwa muganga abo bose ndabasengiye kugira ngo kuko kuri bo kandi neza y'Imana ikomeze kuba matahi ibihe byose mu izina rya Kristo Yesu amen